Alright, ikaze kuri Kigali Nation. Akana gasobanuye kagufi ariko gasobanutse. Uyu munsi ngiye kubasobanurira filime y'Abanyamerika mu bwoko bwa anthology horror yitwa The Haunting Hour. Icarigubwe neza urashira amatsiko. Lily Calbo ni umwana muto w'imyaka 7 w'umukobwa wateteshejwe bidasanzwe ndetse akaba nazwo gusebya ababyeyi igihe atabonye icyo ashaka. Kubera ibi ngibi papa Henry aba yirirwa mushakira ibipupe bigezweho n'ubwo mu by'ukuri ari umukire. Mama we Jill abona yuko umwana wabo muheza kwisanzura bidasanzwe akari nayo mpamvu barabaye inshinzi muri iyo minsi. Lily abafite musaza we mukuru Brandon uwo mwitaho ariko nawe akabona yuko batamurera neza. Mu mashusho atangira batwereka Lily yabuze amahoro hari ikintu ategereje. Tuza gusanga aba yaratumye igipupe kinini kuva muri company bizwi yitwa Really You. Papa we aba yarakoresheje akayabo $1,000 ndetse kubw'ibi ngibi abagize umuryango nta n'umwe byishimiye. Hashize umwanya abazana cya gipupe none barahageze ndetse Lily aba yishimiye kubona igipupe basa neza. Ibyishimo bikarushaho kumusaga. Umukozi wo muri ya company yamubwiye yuko we n'igipupe bagiye kujya kuri salo bakabakorera imisatsi neza. Gusa ababyeyi bo ntago baba byishimiye kubera ko urugendo rwo kujya kuri salo rugiye kubatwara $300. Gusa n'ubundi kubw'ibyishimo by'umukobwa wabo barabyemera ndetse Jill mama akemera kumuherekeza kugira ngo umukobwa wabo agire umunsi mwiza bidasanzwe. Gusa bageze kuri salo Lily yatangiye kuzana imico ye mibi. Atangira gutuka ukora imisatsi ndetse no gutegeka mama waho ngaho. Gusa nyuma gato cya gipupe Sylvia cyari kiri kureba nabi muri miriwari bigaragaza yuko hari ikintu kidasanzwe. Uko iminsi yicuma Lily yatangiye kumana umwanya munini na cya gipupe bagasangira bagakina ndetse bakanararana ku buryo umuryango watangiye kubona ko bikabije ariko bakanga kubyivangamo bavuga yuko byanze bikunze ari buze kukirambirwa. Umunsi umwe inshuti za Lily zaje iwabo zose zifite udupupe duto ndetse zose zari zitangajwe n'urwo rupupe runini Lily abafite. Gusa kubera ubushinzi bw'umwana ntabwo ibyo ngibyo bifataga neza ahubwo ahita atangira kubatuka babwiye ko bafite udupupe twa make ndetse tudafite icyo tumaze. Ubwo umwe muri za nshuti za Lily yatangiye kumwishongora avuga yuko agapupe ke kabaye ku communicating na Sylvia. Akimara kubyumva Lily byaramurakaye cyane ahita mwaka igipupe cye ahita gishwanyuzamo kabiri. Mu mashusho akurikiraho Jill aza kumenya ibyabaye n'umujinya mwinshi akahita yinjira mu cyumba cy'umukobwa we. Imyaka yose ibishize yihanganira ubushinzi bwa Lily none abamaze kubirambirwa. Ubwo Jill mama w'umukobwa yatangiye gusomera umukobwa we amubwira yuko agomba kugabanya imico mibi ahita anatwara cya gipupe avuga yuko cyari igitekerezo kibi kukimugurira bwa mbere. Nk'ibisanzwe Lily umujinya wese umwica atangira kujugunya ibintu hanze. Nyuma Jill yatwaye cya gipupe mu cyumba cye atangira kukireba mu buryo budasanzwe. Kubw'impamvu atazi yatangiye kugikunda ndetse aranagihobera. Ndetse kuva kuri uwo munsi bombi baba badatandukana bakajya bararana bagasangira ndetse bakanabyinana kugeza igihe umuryango waje kubona ko nabyo biteye ikibazo ariko Jill ntiyabyitaho kuko imyaka ibishize afite stress nyinshi. Ubu noneho ababonye inshuti azajya bitura. Umunsi umwe umuryango uri gusangira ibya nijoro Lily yabajije niba yasubizwa igipupe cye. Gusa ibyo ngibyo byahise birakaza Jill mama we ku buryo aho bigeze byari bisigaye bigaragara yuko atakita ku mukobwa we. Ndetse igihe bari basoje baragurutse bose bajya mu kindi cyumba basiga Lily na cya gipupe Sylvia. Mu mashusho akurikiraho bumvisha urusaku rwinshi. Ababyeyi bahita bajya kureba ikibaye bahita babona yuko hari umuntu umaze gusuka isosi kuri laptop ya Henry. Bitunguranye abantu bose batangiye kubishinja Lily kuko n'undi ari we basize ku meza wenyine ariko nawe agakomeza guhakana ko atari we wabikoze. Umukobwa we abavuga yuko rwa rupupe ari rwo rumaze kubikora. Gusa ibyo ngibyo bwo birakaza Jill agatangira gushinja umukobwa we kubeshya ndetse akamubwira yuko agiye kumuha ibintu by'icyumweru. Nyuma umusaza we Brandon yaje kujya gusura mushiki we amubaza niba koko ari we wasutse ya sauce. Lily yatangiye kuvuga yuko ari cya gipupe. Musaza we nawe yatangiye kugikeka yiyemeza kugicunga. Mwijoro Henry yaje gufata cya gipupe agikura mu buriri bw'umugore we akijyana mu cyumba cya Lily avuga yuko umwana rwose aba yarahanwe bihagije aba agomba guhabwa igipupe cye. Gusa n'ubundi mu gitondo yaricuye asanga cya gipupe cyagarutse mu buriri bwabo. Ibintu byabaye nk'ibimutunguye gusa ntiyabyitaho cyane akeka ko umugore we yagiye kukizana. Umunsi umwe ababyeyi bose bari hanze Lily yashatse kwiyunga na cya gipupe kuko noneho ubu imico yarahindutse ubushinzi bwaragabanutse. Lily yinjiye mu cyumba cy'ababyeyi be ariko bitunguranye abona cya gipupe nta n'igihari. Atangira kugendagenda mu nzu zose agishaka. Ageze muri koridoro abona mu buryo budasanzwe imyenda ya Sylvia. N'ubwoba yahise atangira gushaka musaza we ngo abimumenyeshe ariko undi aba yagoswe ari kwikinira za game kugira ngo arebe ikintu cyatuma ahuga. Yahise amanuka hasi kugira ngo ajye kwitegurira ibya saa sita. Gusa igihe yagiye gutangira kurya yumvise uburibwe mu mutwe ndetse ahita yikubita hasi arahwera. Gusa hashize umwanya yaje kubyutswa na mama we wongera kumushinja ko ibyo ngibyo byose aba ari uburangare bwe. Gusa Lily atangiye kugarura ubwenge yabonye ku ntoki ze zose huzuyeho amarange ndetse ataraca umwanya munini Jill yagiye mu cyumba cye
ahita atangira kuvuza induru. Tuza gusanga hari umuntu uba wanditse ku rukuta ngo umwana mubi. Nanone nk'ibisanzwe ibi ngibi byose byahise bishinjwa Lily, nubwo bamaze gukora ibishoboka byose kugira ngo ahinduke. Gusa Brandon niwe wenyine wizeye ko mushiki wabarengana. Ibyo bita binatuma bihuza kugira ngo bashake ukuri kuri cya gipupe. Nyuma baza guhisha kamera muri cya cyumba cy'ababyeyi kugira ngo bazafate rwa rupapuro ruri kugendagenda. Umugambi uranakunda, cya gipupe kigatangira kugendagenda, kamera iri kugifata nijoro. Igipupe Sylvia kiba kizi ubwenge cyane, kizi neza yuko kamera nta kimaze, nta memory card irimo. Kita kikuramo mbere yuko gisubira kuryama. Igitondo gikurikiraho Brandon yagiye kureba ya kamera, atungurwa no gusanga nta memory card irimo. Abaza mama we niba yayikuyemo, ariko mu ahubwo bita bimutera umujinya ukuntu abana baba batangiye kumwinjirira mu buzima bwite. Brandon atangira gusobanura yuko ibi byose abikora kugira ngo afate cya gipupe, gusa ntibyagiye icyo bitanga, baraburana gusa. Nyuma Lily uba uri kureba ibiri kuba ari hafi aho ngaho, bitunguranye n'ubundi yahise yongereye umva uburibwe, yongera ikubita hasi. Adataye umwanya Jill yahise amwihutana kwa muganga ngo barebe ikibazo. Nyuma Brandon n'inshuti ya Steve bashatse kwiga kuri cya gipupe Sylvia ngo barebe ibyacyo neza, kuko baba batangiye gukeka yuko icyo gipupe gishobora kuba cyarakozwe n'umuntu kikaba gikoreshwa kuri telekomande. Gusa bakuyeho umutwe wacyo mo imbere ubona hose ni umwobo, bigaragara ko nta rutsinga cyangwa ikindi kintu cya electric. Nubwo ibyo ngibyo biteye ubwoba, ariko Brandon ntagacika intege. Yakuyeho umusatsi wacyo atangira guhanagura. Bitunguranye yabonye amagambo yanditse inyuma ku mutwe wacyo ngo muzacyangize. Ibi bita bigaragaza neza yuko uwagikoze yarabizi neza ko icyo gipupe ari kibi cyane. Dusubiye ku bitaro, Dr. amaze gutestinga Lily agasanga mu by'ukuri nta kibazo afite, ahubwo yari afite ikibazo cy'ibicurane, ndetse akanavuga yuko bizikiza mu minsi ya vuba. Dusubiye mu rugo, abana bahita bashaka kumenya uko Sylvia kugira ngo bamenye ibyayo neza. Bahita bajya kuri rwa ruganda Really You, aho hari ibindi bipupe byinshi byakozwe. Brandon na Steve binjira mu ibanga rikomeye bacika umuryango w'inyuma, bakagera muri basement bayijimye, aho babona n'indi mitwe biteye ubwoba. Bitunguranye umugore mukuru arabafata akahita n'abasohora hanze, akavuga ko yitwa Maya, akaba ari nawe wakoze bya bipupe. Bahise bakuraho ifoto ya Sylvia. Akimara kuyibona Maya yaratunguwe, ahita ababwira yuko icyo gipupe ari we wagikoze, ariko kikaza gufatwa n'izindi mbaraga kikigaragambya, aribyo byatumye yandika ngo uzacyangize inyuma ku mutwe wacyo. Gusa n'ubundi abagize kampani bakaza kucyambika bakakigurisha umukiriya ari we Lily. Maya yahise asaba babana kwangiza cya gipupe igihe bazaba bakibona amahirwe, kuko nibatabikora abantu benshi b'inzirakarengane bazabipfiramo. Dusubiye mu rugo, Sylvia irongera igashyiraho icyaha Lily cyo kumena miliwari. Iki gihe noneho Jill n'umujinya mwinshi nta kintu aba ari kumva, n'umuntu yahita atwara cya gipupe akahita anafunga umuryango. Lily washatse kumukurikira, ariko bitunguranye yahise yikubita hasi. Bitunguranye sabona ko akaguru ke katangiye guhinduka igipupe neza nka Sylvia. Mu masegonda akurikiraho n'ibindi bice by'umubiri byose byatangiye guhinduka ibipupe. Ubu noneho Lily nta nubwo bashobora kugenda. Mu buryo butazwi Sylvia iba yahindutse umwana w'umukobwa, ndetse umwana akaba ari we yahindutse igipupe. Nyuma gato babana bageze mu rugo babona Lily aba yahindutse. Ubu noneho hari umwana wishimye mu buryo bw'ibitangaza, akaba yatangiye noneho no guteka. Ababyeyi be bahita bagira ngo ni umwana wabo kuko wahindutse, ariko Brandon ababibona yuko harimo ikintu kitameze neza. Ndetse mu ijoro Sylvia wari wahindutse umwana yatwaye umwana Lily wari wahindutse igipupe hanze. Mu gitondo gikurikiraho Sylvia amaze kujya ku ishuri, abana bahise babona igipupe cyo cyataho bajugunya imyanda. Batangiye kukigaho bahise babona akantu k'umukara katari kariho igihe bacekingaga mbere. Bidatinze Jill nawe yaraje abona ku kantu k'umukara. Dusubiye inyuma bahise batwereka yuko Lily aba afite akantu k'umukara nawe yavukanye kari neza hahandi igipupe kigafite. Ibi byahise bigaragariza Jill neza yuko igipupe cyo umukobwa wabo aba atari umukobwa baba bahinduranije. Yise atangira kurira avuga ko aba yarabaye umubyeyi muri mbara y'amezi ashize. Nyuma babana batangiye gushaka Sylvia, ndetse baza no kumubona hafi y'umuhanda. Nyuma Jill atangira guhobera cya gipupe cy'umukobwa we, ariko nibuka ibihe byiza baba baragiranye. Bitunguranye izi care zituma Lily agaruka kongera akaba muzima, ndetse ku rundi ruhande Sylvia nawe akongera akaba igipupe, ari nako abana babirebera kure. Ese igipupe kiri gushaka kweguka, imodoka nini yaraje gicaho. Iyi kinagisoza, gusa filimi iri kurangira batwereka yuko Sylvia ibitarapfa neza, ahubwo noneho ikaba yiteguye gushaka undi mwana izajya kwangiriza ubuzima. Filime yacu uyu munsi naho irangiriye. Turabasaba like, share ndetse na comment y'indi filime nziza twabakorera. Ciao.